Nawe nakumwemwe. Byavuka ngo mbone Yesu. Iyo wurize amacunga ko ari icy'umukobwa yacutuzaho gapfa we wakatu urakabura inka zikinze gakombe bara kazitinda kamwe gashize gakombe bara kazitinda kakubita uruzuru mu zutu bwa kagakoba kawe mbona ari ako gasoko. Karibu. Reba, kandi buriya bariya bari barimo abakiriya. Ariko ibi ni ibiki bigura imvura yaraguye? Kosora ibyo byawe. Menya ibyawe, menya ibyawe. Ubwo rero ngo bagere ngo ucuruza imboga. None uri kubona naje gukora iki hano? Egerayo, gerayo ncuruze iki? Nayo urayisha kurayafite. Shyira hano. Ukuza uri kubona amafaranga. Ndasa nti do. Karata munyibwirire mwebwe se. Njyewe usiko ntaranibona. Atu nta nubwo we nakwemera mwihere bukarata. Egerayo. Mbara sheri. Oya genda twicuruze. Ariko ko dukorana. Oya genda genda. Ngaho makano nanjye ngo. Oya subizayo subizayo. Subizayo. Uyu muntu arambuza. We nakumwemwe. Karibu karibu rata mukiri. Genda genda Karibu di karibu. Rata mwebwe mwibanuye. Voka ireze ni nziza. Wowe wibanuye. Shange sindanibanuye. Suda kwegerana n'uyu mana uyu wani no kuntera umwaka. Karibu kiriya karibu. Nta muntu. Uruboga ni turuwasa karibu. Rata voka ni 100. Izi mboga zaraye. Ese ni inyanya. Izi mboga zaraye. Voka niyo nziza. Oya rata arakubesha. Kandi uri indaya wowe. Kararuma cyane. Yewe indaya afite ngwi. Ah. Wa musaza we. Kandi muze usigaye ushaka Eh, kubahuka. Ni indangamirwa. Kandi ntaguha nanjye. Ugasimba wigize. Muragira ngo munyimere voka. Muragira ngo munyimere. Izi ni voka. Karibu. Muragatsindwa. Umva mwihorere. Amayeri yanyu ndayazi. Karibu nanjye. Arimo Bino aracuruza wigurire. ibivoka karibu karibu. Bino bironje nibwo byita byungura. Iyi nzererezi y'umusaza ndayitirwa. Ariko hari umusaza w'inzererezi ubaho. Ndakumena umutwe. Uwuhe se? Ntuntera umwaku. Ntuntera umwaku. Ntabwo nakubwiye kuri yo. Wowe utariyo si ubwo uri mu. Uri indangamirwa burya nibeshye. Mvane dore imbere. Igira udaheruka kwiborosa. Ko Nta nubwo ajya yoga. Uri kumva we? Uri kubyumva rata nawe? Reba ko Nta nsa nubwo neza. ajya yoga. Karibu. Reba reba kandi buriya bariya bari barimo abakiriya. Karibu kiriya karibu. Aka nako. Karibu muze mbaye muze mbihere. Izo mpamvu urazindabuye noneho ndazibuka neza. Urazindabuye ndazibuka neza. Ari hepfo hari utwana tuhakora turi seriye. Waratubonye nawe ariko njye noneho cyagiye ejo bundi nikojejeyo ngiye noneho hari umujene nari ngiye gufata amazi noneho nsanga hari umubera uri gucuruza imyembe amaronji. Ni dutatu n'agasaza Ni dutatu kamwe ariko n'agasaza kariya kariya gasaza gasaza kagira zagara ujya ukareba ukuntu kaba gafite zagara. Ubwo ibaze mu kaba gafite akavuyo kamwe baze kaganje. muvu zadaye. Eh, ndavuga. Baze ko ngo biraha bebe ngo mani ngo bifite ngo twavuye twatwo tw'udusaza ngo Ahubwo nanjye ayo makuru nari nyafite karivi ngo hari akabari viye wiwe ajya gufatiramo iki agacupa. Nicyo kibazo njye nari mfite noneho. Bafite- Ikibazo ahubwo kamubwire kamurabura ibintu bizima nta kuntu twabinjirira tukagenda tugahita tubafatirana noneho tukajya tujya kubareba ngo tukabacoresha bifite ngo tukagira bifite bya vi wabo ngo vi wabo ngo ni ibisazi. Viwe Ngo ni ibisazi byarisariye karivi ngo ngo yarisariye ngo kubera inzoga ni Turiya twana mva ukuntu twatwinjira reka tubanze tugende duhahe nitumara guhaha. Ahubwo reka nkwereke ukuntu bimeze twe twinyuzeyo nk'abantu bagiye kugira ute kwifatira akaronji noneho uhite wikozayo ufate umwembe mfate akaronji ubundi bimere gute? Zimere wane ariko njye nshaka kariya kana k'inzobe. Dorize kari Kariya uzi kana noneho k'inzobe kariya. hari akavera noneho ngenda nkareba nkavuga ati cyazi. Ariko mva ukuntu turiya twana twadufatisha nazaga hariya twagenda tukadutamo mayike twamara kudutamo mayike urumva ko aho ngaho twaba twaje ibyo twaba tuvuga byose byaba bitambuka fresh aho byumvise aho ni neza. Kari uratekereza kari uzi ko uba ufite mayindi zimwe ziri hejuru ubundi waretse tugahita tujya kubafata tugahita tubabwira. Iyo niyo mpamvu. Mfasha gutya. Kiriya. Ah, vijana. Muze muze. Karibu. Mchana. Hano hari moka. Ni karibu. Yewe. Hano hari moka nziza. Ngwino ra. Ngwino ra. Ngwino ra. Ngo ni 200. Data ngwino. Ngwino nkwihere. We ngwino nkwihere. Eh, nta kibazo. Ngwino nkwihere mo. Bayishyira ku mvange wangu. Ariko Yewe. kino gisasa kiri mu Cyakujya kwicururiza ariko iki ngiki. Muje kumvundira. watuje wa gisasa. Kavuga. Ureberemo nanjye. Rw'inyanya se. Ubwo se wampaye dodo. Ngwe dodo. Eh, dodo. Ngwe imifungo ingahe? Akazu Ko nimara kaba ari gucuruza neza. numvaga ashaka ko nimara Cyangwa gucuruza se- nzibusohoka. Zivuka nizishishwa. Ariko ko Karata nkubwira mwihere. karata, wampa dodo buturire. Ntabwo bibuza Ariko muri gucuruza. make ndabona uri keza. Eh, murakoze. Eh, none se zose nzikugerereza utwaye? Ubwo zose wazimfungira noneho Eh, nkagenda ntacyo ndanagutwaza. Ntacyo bitwaye. Eh, ubwo reka tubare turebe arimo. Ibyo nibyo byatanga. Ese wareka kwicururiza wowe. Ariko icyo gisasa kiri mu nzu. Kambarera atatu rero. Zibare zose. Byose bihwanye n'5000. Eh, ariko Bihwanye n'5000. Uratanyishyura byose uramwihorera. bihwanye n'5000. Ni n'5000. Sinzi icyiza. Nyishyura nyine ubwo urambwira mu rugo mbigutwaza nta kibazo. Eh, ahubwo niwe wanabiguma. Murakoze cyane. Eh, ubwo ngiye kubigutwaza nta kibazo. Eh. Murakoze. Eh, kaze Se kundeba gutyo wowe. Uze naguze ibyo nakubwiye. Wambwiye se icyo ubundi wowe. Hari gahunda mfitanye nawe. cyihorere rabi. Turakorana. Hanze ngire ngutwaze. Uraza ko ndimo ncuruza voka. Ndaje N'ibijumba. ngutwaze. Eh, wambaye ariko undi uruzuye. Urabona igihe wampereye. Umwaka wawe ntabwo wamfashe dore ndacuruje. Aha. Ariko umusaza ko mbona bakubangamiye. Umwaka wawe ntabwo wamfashe. Iki se iki reka amahereza hano nyoko ndagutimbura. Umusaza ni isaha. Rata turanyura he? Tunyure hariya cyangwa turaca hariya? Izamuke. Iyi ngagenda ndaje mbizane. Iyi ntusige. Iyi ntusige ngaho ugiye ndaje mbizane. Iyi oya ndaje mbizane ni ntabwo. Sinakubwiye ko udacuruza biriya byonyine. Ucuruza imboga. Niba nta biceri ufite nta Uramwokeje. wewe yagumanye. Nta Wewe yagumanye nta kibazo. Ahubwo wambaye nimero. Ya kanimero. Nta kibazo. Ariko waka. Cyangwa ima nimero. Nta kibazo. Umuntu ahirisha ibijumba. Umuntu ahirisha ibijumba. Ni iyi ngiyi biriho kuri WhatsApp. Nese mu rugo ni. Urugo ni hariya imbere. Yewe. Nta kibazo. Reka bari kungurira. Bunije 200 Se nigaruriye. muze we bimeze bite? Reka umukiriya Nyine bo- reka wigumana isoko kumukirangurire va kaza, mbanze kumukirangurire. Uretse egera ruguru. Uri kumva muze wowe witonze ariko mbanze Egera haruguru umukiriya We reba muze. hano reba hano mwihere. Se bimeze bite muze? Umusaza ko ashaka kwibara. Ngaho igurire. Subirana ibyawe kurire. Cyane izo voka ariko bimeze bite? Noneho Keretse mu kanya umukiriya wundi ntegereje nagukuzanira mu kanya. Ndagushira muri envelope nkuzanira. Nta kibazo. Nakugaruriye kuri momo. Ugire Urakoze umunsi cyane mwiza. uzagaruke. Nzakumena. Ahubwo genda Kari agahungu. Karamaze ni umukiriya. Egerayo egerayo. Bagireka abakiriya bakaduhahira. Egerayo egerayo urashaje reka abasore. Ndashaje, bajyane umva. na Teresa. Umva icyuguru Egerayo, cyanjye. egerayo. Ndashaje yewe. Urashaje egerayo egerayo. Kana nawe. Ahubwo turebe uko bazambara. Uretse gato moto. Ntabwo washobora. Wanyweye inzoga hamwe. Ave. Tambuka neza, tambuka neza. Ntabwo nkandagira mu byondo. Oya, oya, turaca. Nakubwiye ujye ukuramo imbuto. Kandi umaze kunyoshya. Yewe, ni ku manywa. Yeee! Nari ko bwije. Yewe! Mu mwanya gato. Burije! Burije! Mu mwanya gato. Burije sha! Mu mwanya gato. Uranyoshya. Mu mwanya gato nyine. Ubundi rero turi abasaza b'abasirimu. Sibyo? Uretse gatoya. Uretse gato, uretse gato. Uretse gato. Turi abasaza b'abasirimu. Umukobwa wanjye acuruza imbuto ari mu gasoko. Oya. Ngiye amafaranga nashize. Hari ikintu nafite. Genda dusohora nabi. Mwihorere. Genda nkajyana amafaranga. Mwihorere. Akanyakira neza. Nashirirwa akasohora nabi. Ariko wa mushinga wari ufite. Mba nyine nkubwire. Wajyambwe ngo ni ukurya? Mba nkubwire. Amafaranga tuvuye kwa Dendo twayanywereye yashize. Tugiye kwa nyine tujye kurya. Ndajya ku gasoko umukobwa wanjye acuruza imbuto. Ampa amafaranga. Tugira kuba abapfakazi, b'abagore dupfakana no mu bwonko. Ryaba ari ikosa. Dutahe rero dusanga abantu. Oya, abana bari mu gasoko bari gucuruza. Ibintu wanyigishije kuko ibi. Ariko wambaye pocket nk'abasaza. Ibintu nshuka, ibintu nshuka. Humura. Ariko uri umusaza w'iniga ndagukunda. Gato. Ye. Njyewe Zakayo Yesu yaraye. Uzi ko nuriye igiti cy'avoka ngo mbone Yesu. Yabonye cy'amacunga ko ari cy'umukobwa yacutuza wakapfa we wakatu urakabura inka zikinze gakombe bara kazitinda kamwe gashize gakombe bara kazitinda kakubita uruzuru muzutu bwa kagakoba kawe mbona ari ku gasoko. Nta soni ufite. Tugende tujye gufata amafaranga ku gasoko tujye kwa Dendo, Pastor Dendo tujye kunywa inzoga. Ndawugurira sha ariko urashakira indera nziza. Naye ndivura ndi muri jiki jiki. Sigeze sha. Niko bimeze, sibyo byiza. Wumva turajya kwa Dendo adushakire mama yiwe. Nta musaza urira. Urakarira inka ndapfuye we. Gapfa amaso. Ariko uwihuse yarapfuye. Reba kubona inyarutwe nkawe. Yagahanga kameze nk'akifuni ibagara uratukana. Bakubita ubushyushyu bakanyarwa n'inyana kadanze nakoma kabaringa n'ishaka kazitinabere urakakubita warekeye aho ufite umuntu w'umukobwa. Iri cupa ryari nako kunywa ubu nikashizemo wenenza mu nzira batume inyota insuzugura. Tugende kwa Pasiteri Dendo kanambare hijime noneho nkora amabara hatabona ubu bwije. Urashakira umwana wo kurarana nawe wa jigijigi. Uramunshakira wa jigijigi. Ndagurira inzoga. Ndagukunda sha. Ndagukunda. Uranyoshye. Oya. Uranyoshye. Ariko turamaniga. Ikintu cyanyenesheje. Yesu yarambwiye ubwo yaratambutse isoko rimwuzuyeho mbona ntabwo ndi bumubone nyine yarakoze amabara. Wigeze wumva ngo Yesu yaraye kwa Zakayo? Yaraye iwanjye. Kumbe yaraye iwawe burya. Mutekera amashu. Umutekera amashu. Ikintu cyambabaje ubwo nari ndangije ngiye kwiryamira iki gihe nararaga nakarabye. Arambwira ngo ndoga aranyoza sha. Arangije ngo nimfate imitungo mfite uzi ko nyine nyoniriraga ruswa. Ngo nyiha abantu bose ngo buri muntu wese ngo ngende muha ngo uwo nambuye ngende muha. Yesu arangije akunda umugore wanjye. Nuko yapfuye aramujyana. Niba babana. None se mbuze amafaranga. None se mbuze umugore. None se nibaza ko yararaye iwawe. Yesu ngenza. Yesu agatwara umugore wawe. Ngewe wanjye yatwawe nande ko nta Yesu nigeze mbona z'amarogo iwanjye. Yatwawe na nyoko. Nyoko buko yarapfuye arangije ajyana umukobwa we. Wabonaga azabaho wenyine. Nababwiye ngo mujye mushagira abanyoko bukwe babiri n'abagore babiri umwe apfa undi asigara. Nge nuko katakiye gukamba narashaka. Ijambo rero ryanjye. Ngenuza n'amafaranga. Reka uragumanga aje ku gasoko cye turajyana. Umukobwa yacuruza imbuto ara ku gasoko. Mwana wanjye nkubitira ku gasoko jyawe wenyine. We nugeyo. Jyayo nuvanda jyayo. Yego. Nizanira amafaranga. Nkujyane kwa Pasiteri Dendo, nkugurire icupa, ariko ntakiri umwana wo kurarangira gute. Ariko hejuru ya 18 numva umwana muto bakamfunga za Mageragere hakurya iriya. Gato, ushaka umwana wa 18? Oya, uri hejuru yayo uramunshakira, ndawugurira icupa, twagiye. Gato. Gato nawe utabunanutse sha, gashingirira amashu, tugende, tugende, ndawugurira inzoga kwa Pasiteri Dendo, tugende.